wenda baba bafite ibindi bibazo dufate Bibiliya dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya. Ni igitabo kibanziriza icyanyuma, kw'icyanyuma ni Maraki mu isezerano rya kera. Ugera kuri Matayo urasubira inyuma gatoya ubone Maraki, nyuma uragera kuri Zekariya. Zekariya, umuhanuzi Zekariya, ibice 14, turahera ku murongo wa 6 turasoma wa 6 n'uwa 7. Bafite Bibiliya ndende ni ku rupapuro rwa 878. Ndumva mukirambura Bibiliya, reka tubashake neza twitonze. Zekariya ibice 14 turasoma umurongo wa 6 n'uwa 7. Some mu izina rya Yesu. Nuko munsi ntihazabaho umucyo urabagirana kandi ntuzaba ikibunda. Umurongo wa 7, ahubwo uzaba umunsi umwe uzwi n'Uwiteka, utaramanywa ntube nijoro, ariko nibigeza nimugoroba hazaba umucyo. Amen. Reka dusenge Imana. Mwami wacu Yesu, turagushima yuko waturinze, turagushima ko waturindiye mu nzira twanyuzemo, waturindiye mu nzu zacu, tugeze mu nzu yawe Mana. Reka umucyo wawe utugote, reka icyubahiro cyawe tukibone Mana. Turaguhamagaye kugira ngo umwuka wera azatuyobore Mana. Turi mu gihe cya nyuma, ariko wadusezeranije yuko nibigera nimugoroba hazaba umucyo. Reka uwo mucyo utumurikire Mana. Reka umwana wawe wese wageze aha abone uwo mucyo Mana. Ngewe nk'umwana w'umuntu n'imbere y'umugeni wawe, n'imbere y'ubwoko bwawe, y'abana bawe. Ngewe Mana ureke singira icyo nkora, ahubwo nkoreshwe nawe Mana. Reka nkubere mikoro uzuganire n'ubwoko bwawe. Duhamagaye umwuka wera kugira ngo aturinde umunaniro, aturinde ibitotsi, aturinde ibindi bitekerezo, maze twese tujye mu mwuka umwe kumva ijambo ryawe. Turagushima kubiduhaye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana ibahe umugisha, mwakwicara. Nifuje kubasaba abari inyuma cyangwa imbere, abumva batari kumva, ko tuba twaje mu rusengero kugira ngo twumve ijambo ry'Imana, bakegera abadiyakoni baba babona abari inyuma, avuga ati ntabwo ndi kumva, nawe akadufasha kugira ngo ibyuma babishyireho neza. Nizere ko muri kunyumva none hamwese. Muranyumva? Imana ibahe umugisha. Hari igihe bamwe bavuga bati twasohotse tutumvise. Ndifuza ko uyu munsi twese tuza gufashwa n'ijambo ry'Imana, kandi ibyuma bikoreshwa n'abantu mwabona bitumvikana, ukabwira abadiyakoni bakagufasha kugira ngo twese tugende mu kirere kimwe. Uyu munsi nari ndimo nibaza niki umwuka wera yashimye kuganira n'ubwoko n'umugeni we n'abantu mu Kristo iki gihe n'abaje mu rusengero. Ndeba mu bibwiriza byose kimwe nkagifata kikanga, ariko umwuka wera yashimye ko uyu munsi dusubiramo ikibwiriza cy'umuhanuzi. Ntabwo ari ikibwiriza ahubwo ni inyigisho. Ikibwiriza n'inyigisho biratandukanye, kubera ko ikibwiriza kugira ngo dusubire mu kirere, tujye mu kirere, dushime Imana, dusimbagurike, turi mu kirere cyiza. Ariko inyigisho ni ukugira ngo twitekerezeho. Inyigisho ni ukugira ngo dufate igihagararo, imiyaga yo hanze itatuyobya. Ndagira rero ngo uyu munsi ntabwo nari mbimenyereye, ntabwo ariko umwuka wera yashimye ko uyu munsi ampa ikinyigisho yabwirijwe n'umuhanuzi. Hari umuco mwiza twagiraga, numvise rwose mbere yaho nawe usaba wo kwandika, tukandika, kuko none ni icyigisho tugiye kwiga. Ndagira ngo umuntu wese yandike. Sinzi wenda ntitwazanye impapuro, umugaragu w'Imana yajyaga dufasha akaduha impapuro, ariko nabyo ntacyo byadufasha kuko impapuro turazita
ubwo dukwiye gushaka ikaye tukajya twandika. Ntabwo tukiri abana tugeze aho tugomba kurya umutsima, ntabwo tuzahorera isupu gusa, tugera aho tugomba kumenya ibyo twizeye. Ese twizeye ibiki? Muri icyo kirere Imana yampaye inyigisho y'umuhanuzi. Umuhanuzi yayibwirije, ni inyigisho yabwirije, ayita mu rurimi rw'igifaransa niyo nyifite, le messager du soir. Mu kinyarwanda intumwa ya nimugoroba. Nawe basobanuriye ko atari ikibwiriza, ahubwo ni inyigisho, muraza kubikurikira. Umuhanuzi ariko yabivuze mu rurimi rw'icyongereza, the evening messenger. Nabwiye ngo baze kumfasha projecteur yindi ya kabiri, ntabwo yashoboye kwemera, ariko turakomeza turajyana mu nkurikire. Ndagira ngo noneho ubwo turi mu ishuri tukaba twaje kwigishwa n'Umwuka Wera, reka buri wese akurikire kandi ufite ikaramu yandike. Abafite ari imfashanyigisho umugaragu w'Imana yagiye aduha, abafite inzira y'ukuri ubugingo buzabana iteka n'Imana, nabasaba rwose ko mwakegeza ku gatabo hafi, turaza kugakoresha. Hari ibindi umugaragu w'Imana yaduhaye, ngira ngo tujye tubibika neza rwose. Aba yabiduhaye yabiteguye, tujye tubifata neza. Itegurwa ry'umugeni wa Kristo, hari abakifite itegurwa ry'umugeni wa Kristo? Abayifite bayegeze hafi, turaza kuyikoresha cyane. Ndagira ngo umugaragu w'Imana yabishyizeho imbaraga, reka natwe tujye tubikoresha. Turaza no gukoresha igitabo cy'ibihe birindwi by'itorero. Ngira ngo Imana yaradufashije, ibyo bitabo byarabonetse, tubifite mu Gifaransa, mu Kinyarwanda, mu Cyongereza no mu Gifaransa. Nagize rero ngo dukurikire, tujyane the evening messenger. Turaza kurangiza washoboye kumenya ese evening messenger ni iki, cyangwa le messager du soir, cyangwa intumwa ya nimugoroba ni iki. Ndetse aho twasomye ngo nibigera nimugoroba hazaba umucyo. Turaza kureba kuki byahuye na nimugoroba hazaba umucyo, akazaho le messager du soir. Turaza kumenya le messager du soir ninde, intumwa ya nimugoroba ni iki, niki kigaragaza ko ariyo ntumwa ya nimugoroba, ese atwaye iki. Ndagira ngo Imana nidufasha, bari ubushake bw'Imana, turaza kurangiza ibyo byose twabigezeho. Reka tujye mu kibwiriza kugira ngo tudashyiramo amagambo yacu. Ni inyigisho y'umuhanuzi, ndi kubyitiranya n'ikibwiriza, ariko ndabisubiramo neza kuko umuhanuzi yabisobanura avuga ngo none uyu munsi tugiye kwiga nk'ishuri ryo ku cyumweru. Niyo mpamvu nanjye nagumye kuhavuga cyane kugira ngo buri wese yandike. Ku gika cya 55, bon, je souhaite tirer de ceci le messager du soir comme sujet. Umuhanuzi amaze gusoma nk'aho twasomye muri Zekariya, aravuga ati ngiye gukuramo umutwe w'ingingo ngiye kuvugaho, cyangwa ikibwiriza cy'uyu munsi, cyangwa inyigisho y'uyu munsi, cyangwa umutwe w'amagambo w'uyu munsi ni le messager du soir, intumwa ya nimugoroba. Ahari niduhita tubyumva, turibaza ati intumwa ya nimugoroba ni iki, ariko niyo mpamvu nanjye nababwiye ngo dukurikire, kandi nababwiye ko tukijyana nk'inyigisho, mukurikire turaza kubyumva. Bien sûr, turi ku gika cya 55 mw'icyo kibwiriza, mw'iyo nyigisho y'umuhanuzi. Ni inyigisho yigishije ku itariki 16 z'ukwezi kwa mbere muri 1963, 1963. Niyo nyigisho twafashe, dufata igika cyayo cya 55 twagisomye, niho yakuye umutwe w'amagambo. Igika cya 55 niho tukiri. Bien sûr, nous pouvons avoir des messagers tout au long du soir, et il y a des messagers tout au long de ce jour dont il parlait, mais il y aura un messager du soir. Alléluia. Umuhanuzi aravuga ngo mu bihe byose, uwo munsi wose, hari habonetse intumwa. Ati iyo ntumwa nk'uko twabivuze
noneho twebwe tugiye kuvuga ku ntumwa ya nimugoroba. Ibyahishuwe umuhanuzi akunda kubyita ngo c'est livre de symbole, ni igitabo cy'ibimenyetso kigenda gikoresha ibintu ibimenyetso, ingero. Ni igitabo kigenda gifata ingero, gikafata urugero rumwe kikarugereranya n'ibindi. Ibintu byose abigereranije n'umunsi. Ati umunsi wose tugiye kuvugaho hagiye habonekaho le message. Turaza kubabona abo ba message ni bande, abo zo ntumwa nizihe. Ati ariko none twebwe tugiye kwibanda ku ntumwa ya nimugoroba. Tujyane kika cya 55. Eh bien, nous savons tout de quoi Zaché parlait ici, car il dit. Ati tuzi ibyo Zakariya yavugaga. Nabwiye ko Zakariya ni umuhanuzi wabanjirije Maraki, ni umwe mu bahanuzi ba nyuma de. Navuga ko imbere hari ba Maraki gusa. Ati reka twumve ibyo Maraki yavugaga. Ce serait un jour connu de l'Éternel, et qui ne serait ni jour ni nuit, mais au temps du soir la lumière paraîtra. Alléluia. Nguzaba ari umunsi utazaba ari amanywa ntube nijoro, atariko nibigera nimugoroba hazaba umucyo. Haleluya. Reka twumve umucyo we nimugoroba. Kubera iki? Umucyo, izuba ryagombye kuba ryavuye ku manywa. Iyo bigeze nimugoroba, nkurikire tujyane, nibwo cyagihe umugoroba ni gihe hamaze kuba, kera babyita, sinzi niba ariko mudukoresha twese, akabwibwi. Igihe hatabona utareba neza, mwako kabwibwi cyangwa uwo mugoroba, amatungo yose ashaka gutaha iwayo. Buri tungo ryose riba rishaka kwigendera, nta tungo risigara. Reka mbabwire amatungo atangira kugenda. Ni bya bikoko bigiye gushaka ibyo birya, ni bya bikoko bigiye gushaka kwangiza twa dukoko dutoya. Twa dukoko dutoya natwo turabimenya, tugahita kitahira. Inyoni ibiri kwitahira, intama ibiri kwitahira. Haleluya. Ninga byatangiye kwitahira mu mugoroba. None wangu ariko igihe ikindi gice cyose kibaye umwijima, uko uwo mugoroba ugenda utinda niko umwijima ugenda uba mwinshi. Ukuba mwinshi itungo ritatashye nibwo za nyamaswa rirazirya. Niyo mpamvu itungo ry'indege ritari bamukanitahire, kuko umwijima ugiye kuza. Mureke dukomeze tujyane bene data, nidukurikirana turaza kumenya. Sinzi niba byashoboye kwaka, twari tubitegereje. Eh bien, si nous savons que ce ne serait ni jour ni nuit, ça devrait être plutôt un jour sombre, un jour brumé. Mwumva umuhanuzi ataravuze ati niba rero atazaba ari umunsi, umunsi ukazaba utari ijoro, ukaba utari n'amanywa, icyo gihe hazaba hari akabwibwi. Sinzi niba iryo jambo akabwibwi rikoreshwa cyangwa ari Kinyarwanda cy'ahantu hamwe, ariko ni igihe adashobora kubona, ngo azaba ari un jour brumé. Umuhanuzi yavuze ngo yagiye abikoreshaho. Mumfashe, nagize Imana byashoboye kuboneka. Ndagira ngo turebe hariya ibihe birindwi by'itorero. Mumfashe tujyane, ko nitutajyana kandi twavuze ko ari inyigisho uraza gusigara. Murebe hariya, turimo ku kibwiriza cyacu cyitwa intumwa ya ryari, intumwa ya nimugoroba. Reka tubanze twumve intumwa ya nimugoroba icyo bigenda. Umuhanuzi yabwirije cyangwa yigishije ibihe birindwi by'itorero. Ndagira ngo tujyane hariya turebe biriya bihe birindwi by'itorero. Ibihe birindwi by'itorero umuhanuzi abisobanura neza cyane. Na mumfashe tujyane, turajya hariya, ariko murebe no kuri projecteur yanjye biregeranye, turajya dufashanya. Hari icyo twashatse kureba hariya. Ndagira ngo tubanze twumve intumwa ya nimugoroba ninde. Intumwa ya nimugoroba ifite ubuhe butumwa? Haleluya. Kwishi kibwiriza kivuga ngo aredi, genda uvuge. Uravuga iki? Uravuga ubutumwa bwande? Haleluya. Mwumva icyo dufite, turavuga ubutumwa bw'intumwa ya nimugoroba.
Haleluya. Iyo ntumwe ya nimugoroba, twebwe turi nimugoroba tugiye gutaha. Niyo mpamvu dufite ubutumwa bw'intumwa ya nimugoroba. Convaincu et concerné. Numara kubyumva urabigira ibyawe, uramenye icyo ujyana. Tukiri ku iki kibwiriza aredi, nagiye mu cyo bita message hub. Iyo wanditsemo ngo aredire, mbwira icyo kibwiriza uko mukita mu Kinyarwanda, bo barakoresha ngo mugende muvuge, ariko bakongera bakavuga ngo kugenda nta butumwa ujyanye. Nukuvuga ngo yuba kubwiye ngo aredire, haba harimo ubutumwa. Genda uvuge ubutumwa. Uravuga ubutumwa bwande. Nicyo dushaka kumva uyu munsi. Niyo mpamvu icyo kibwiriza cyane ko tugeze muri kujya kuvuga, turavuga ubutumwa bwande. Turagenda twitumirije. Ese turagenda nta wadutumye? Ese turagenda nka wa mwana uba mu icyo kibwiriza wagiye yibagiwe ubutumwa? Dore ubutumwa dufite, ubutumwa bw'intumwa ya nimugoroba. Nibigera nimugoroba bizagenda gute? Hazaba umucyo. Reka turebe ko uwo mucyo tuwurimo. Tujyane bene data. Umuhanuzi ari kwibwiriza ibihe birindwi by'itorero, nta mwanya mfite kandi ntabwo ari cyo kibwiriza nateguwe, ntabwo ariyo nyigisho. Imana ndiduha umwanya, cyakora umugaragu w'Imana yabifasheho igihe kingana n'umwaka bitubwira. Uyu munsi ntabwo ari byo nateguye, ariko reka tuvuge muri make. Ibihe birindwi by'itorero habanje igihe cya mbere. Igihe cya mbere ni Efeso. Ngira ngo murabireba hariya. Igihe cya mbere ni Efeso. Kubashobora kubibona, ntabwo kashobora kunyemerera, ariko murabireba. Ibihe birindwi by'itorero Efeso murayiruzi, hariho Efeso. Efeso yahereye muri 53 igera mu 170. Murabiruzi hariya biragaragara, nanjye ndabishyizemo. Buriya muri kone ijambo 53 niwe cyatangiye kirangira mu 170. Buriya harimo imyaka ingahe? 117. Yari igihe cya Efeso. Icyo gihe intumwa y'icyo gihe yari Paulo. Ntabwo bivuze ko Paulo yamaze imyaka 117. Ndagira ngo tubajyane tubumve neza. Ahubwo igisekuru cya mbere cya Efeso cyamaze imyaka 117, ariko Paulo yewe yari yaragiye. Haleluya. Ndagira ngo turaza kumva intumwa ya nimugoroba ninde. Dufata igisekuru cya kabiri ni Simirne, cyatangiye 170 kigera 312. Abwe ngo abandika bandike mujye mubireba. Cyamaze imyaka ingahe niba mubireba? Nugufata ijambo 312 ugakura mu 170 bikangana 142. None Sirene yamaze imyaka 142? Oya, ahubwo icyo gisekuru n'ubutumwa bw'icyo gihe nibyo byamaze imyaka 142. Niyo mpamvu abantu batubaza, umuhanuzi w'igisekuru ari he? William Mario Branham ari he? Ntabwo ari iyo myaka y'umuntu, ni iyo myaka y'uwo mwuka w'icyo gihe. Haleluya. Munkurikire turaza kubyumva neza. Pergam yahereye muri 312 igeza muri 606. Yamaze imyaka ingahe? 294. Umuhanuzi w'icyo gisekuru ninde? Ni Martin. Ese Martin yamaze imyaka 294? Oya, ahubwo ni icyo gisekuru. Haleluya. Mureke tujyane neza, turaza kumva intumwa ya nimugoroba. Cyatira ni igisekuru, nabwiye ko n'Imana nibidushoboza tuzabisubiramo, ni kubisengera. Imana izadushoboze, iduhe umwanya tugende igisekuru ku gisekuru, twongere tubisubiremo, tubireba neza, tubibereka. Dufite igitabo ibihe birindwi by'itorero biri mu Kinyarwanda. Imana nidufasha tuzakibwiriza mu Kinyarwanda dukoresheje ibi bihe birindwi. Imana ishimwe ko cyabonetse. Cyatira yere 606 igeza mu 1520. Intumwa yayo yari inde? Yari Kolomba. Cyamaze imyaka 914. None se mutekereza ko Kolomba yamaze imyaka 914? Oya. Dukomeze Sarde 1520 kugeza mu 1750. Imyaka 230. Ntabwo ariyo Luteri yamaze.
Philadelphia iva 1750 igeza mu 1906 imyaka 156 yari ya Wesley. Haleluya. Laodicea bene data ntabwo tubona umwanya. Laodicea muzi icyo bisobanura? Laodicea bisobanura uburenganzira bw'umuntu. Nari no kureba muri Bibiliya zikunda gukoreshwa iyo bita ngo Bibiliya ntagatifu isobanura ibi bintu byose igashyira mu Kinyarwanda bakoresheje n'ubwo bwenge bwabo. Baravuga ngo Laodicea bivuga uburenganzira bw'umuntu. Bene data murebe mu iki gihe uko tumeze. Umuntu wese n'uburenganzira bwanjye. Umwana ndashaka kumva umubyeyi n'uburenganzira bwanjye. Umugabo ndashaka kumvira umugore n'uburenganzira bwanjye. Umugore ndashaka kumvira umugabo n'uburenganzira. Nicyo gisekuru tugezemo, niwo mwuka uriho. Ariko bene data ndagira ngo mbabwire, mureba hariya hari ikintu cyashimishije. Tugeze ku gisekuru cya nyuma. Iki gisekuru cya nyuma 1906 tugashyiraho kizarangira ryari? Ahari ni isaha cyarangira, tawuzi iyo saha. Ikimenyetso cya karindwi uwo munsi nta muntu uzi. Ariko mureke mbabwire ikizabitubwira. Umugeni wa nyuma namara kwitegura amaze guhabwa umwuka wera, iki gisekuru kizahita kigira iherezo. Haleluya. Iyo saha ntawuyizi. Ahari yaba nonaha, ahari twaba twicaye gutya iri herezo rikagera. Ariko umva intumwa iriho ni intumwa ya nimugoroba. Haleluya. Tugiye kuza kureba iyo ntumwa nimugoroba ninde? Ni William Marion Branham. Turaza kubigeraho, turaza kureba uburyo Uwiteka, uburyo Imana yamuhamirije, turaza kureba uburyo Imana ituma. Niyo mpamvu nababwiye ngo turarangiza tuzi ngo intumwa ya nimugoroba ninde. Haleluya. Kubiceceka byananiye. Intumwa ya nimugoroba ni William Marion Branham. Reka mbabwire, Imana ihamiriza intumwa yayo. Iki kibwiriza yakibwirije ku itariki 16 z'ukwa mbere 1963. Ariko yari yarabwirije ibihe 7 mbabwiye hariya mberetse hariya. Yari yabibwirije kuva ku itariki 4 kugeza kuri 11 z'ukwa 12 1960. Arimo ababwiriza rero, reka turebe uko byagenze. Biriya turaza kureba Paul Feso. Ntabwo ndabona umwanya wo kubasobanurira iriya ntare mureba. Ariko iriya ntare ivuga ko muri kiriya gihe cya mbere cya Efeso hariho umwuka w'intare. Bagombaga kuba bafite umwuka, imbaraga nyinshi. Niyo mpamvu bashushanyije intare. Intare ishushanya imbaraga. Buri gisekuru cyose cyagiye kisanisha n'inyamaswa. Kandi umuhanuzi aravuga ngo ibintu biriho by'umubiri bisobanurwa n'ubuhanuzi. Hari ibyo mugenda mureba nk'ababaye abaskuti iyo ugiyemo baguha akazina k'inyamaswa, ariko bakaguha bakurikije iki? Bakaguha bakurikije imyitwarire yawe, uko witwe. Ndetse abaskuti baragufata bakakujyana ahantu sizi uko babyita, sinabayeho rwose, ariko aho hantu bakujyanira niba ari ukukubatiza niba ari iki, baguha imyitozo bakagukubita bareba uko witwaye bakaguha akazina k'inyamaswa gahwanye n'uko witwaye. Niyo mpamvu rero no mu buzima ndi kwicara nkareba ikipe y'u Rwanda y'amaguru yitwa ngo iki? Yitwa Amavubi. Barebye akanyamaswa inyuma ari inyamaswa, ikiremwa kigira gikaze cyane kikurya ukababara. Ikipe y'u Rwanda ni Amavubi, kuko bashaka kumera gutyo. Mujya kwajyanga ingero nyinshi. Wajya mu modoka zihuta, agafata imodoka agafata ngo ni impara, undi ati ni jagwa. Imana nayo yararebye uwo mwuka wari umwuka w'intare ugiye kurwana n'ifarashi ya Antikristo yigize umweru. Ntabwo twabona umwanya, ariko yari yigize umweru gute? Tibashaka kwigaragaza, barihishaga. Byasabaga umwuka w'imbaraga nyinshi ngo bavumbure. Biragenda ya farashi iba umutuku, noneho itangira kwica abantu. Imana nayo yohereza umwuka w'ikimasa. Ikimasa ni iki? Ni ukuvuga ngo nditeguye untambe igihe cyose, nushaka unyice ariko ntabwo mbivamo.
murebe ukuntu bikurikiranye bene data. Icyo gihe hari kuri Marte no kuri Kolomba. Nyuma yaho haza ifarashi y'umukara, murayireba hejuru. Iyo farashi y'umukara Imana nayizana umwuka w'ubwenge bw'umuntu, ikoresha Martin Luther agaragaza ibikorwa mu madini ndetse yandika na Bibiliya. Ntabwo tuzabona umwanya, ariko reka twigire ku ntumwa ya nimugoroba. Murebe intumwa ya nimugoroba icyo bigaragarana aho biri kumwe. Ni farashi itagira, twari turi hahandi, itagira ibara. Niba ari ikijuru, niba ari umutuku, niba irihinduranya. Ni mw'iki gihe cyacu Antikristo, nta mupagani uriho. Abantu bose amadini, hirya no hino amadini, ariko bazaba bafite ishusho yo kwera nyamara batera. Niyo mpamvu Imana yagombaga kuzana umwuka w'ikizu. Imana niduha umwanya tuzabasobanurira ikizu icyo ari cyo. Ikizu ni inyoni ireba kure cyane, kandi uko igenda ihunga niko igenda ibona kurushaho. Natwe uko tugenda tuva mu inosi duhunga amadini n'ibyaha, niko tugenda tumenya ibikorerwamo. Haleluya. Niyo mpamvu yazanye umwuka w'ikizu. Uwo mwuka w'ikizu waje kurinde kuri Branham, intumwa ya nimugoroba. Turaza kuhagera tumenye uburyo ari intumwa ya nimugoroba. Turahava tubaye convaincus. Ni iki kitugira convaincus? Ni iki kitwemeza? Ni umwuka w'Imana utwemeza. Haleluya. Turagenda tuze kureba uburyo intumwa ya nimugoroba turi kumwe nayo. Reka twihute mu nyigisho yacu. Reka 58. Nous croyons en tant qu'église que l'évangile est presque terminé. Mwanuzi aravuze ngo nk'itorero turemeza neza yuko ubutumwa bwaragiye. Nous croyons qu'à travers des âges, dans ces jours passés, au cours de quelques derniers siècles, des grands messagers ont combattu pour les grandes choses. Mwanuzi aravuga ngo iriya ryo murabona hari ahanditse ngo iki? Itegurwa ry'umugeni wa Kristo. Ntabwo turibuze kubona umwanya, ariko mbere yaho, mbere ya hariya mureba, murabona ahantu wari umusaraba. Mwitegereze neza tujyane bene data. Uriya musaraba uri kuvuga mbere ya Yesu. Habayeho ba Mose. Imana yakoreshaga umuntu umwe. Mu bisekuruza byose Imana ikoresha umuhanuzi. Noneho kuraza tugeze kuri Yesu. Nyuma ya Yesu habayeho itegurwa ry'umugeni wa Kristo. Nibo babandi twabonye za ntumwa. Habaye intumwa ya mu gitondo Paulo, intumwa ya saa sita, intumwa ya saa yine simbizi, ariko noneho tugeze ku ntumwa ya nimugoroba. Niyo dushaka kuvugaho. Noneho Umuhanuzi akavuga ngo bigeze byegereye neza, agiye kuvuga ku ntumwa eshatu za nyuma. Aravuga ngo buri ntumwa yose yarwaniraga hari icyo yabaga irwanira. Turaza kumva intumwa ya nimugoroba. Ati la justification par la foi. Luther. Uriya Luther mureba hariya yarwaniraga ngo justification par umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ngibyo byo yigishaga. Ngubwo ubutumwa bwe. La sanctification par Wesley. Iriya ntumwa ya gatandatu. Atariko mwumve le baptême du Saint-Esprit. Nyuma hagombaga kubaho le baptême du Saint-Esprit. Komeze. Nous croyons que ces éléments vont former le corps entier dans le naturel comme dans le spirituel. Mwanuzi aravuga ngo ibyo byose byagendaga, ariko ngo ibyo byose bigaragara ku mubiri biza no mu buryo bw'umwuka. Mwire bene data icyo yashakaga. Mwanuzi yashaka kutwereka ngo tugeze ku masaha ya nyuma. Ndetse umuhanuzi abigeranya ku gika cya 59 ngo ka mbebe ne normalement quelle est la première chose. Abijyana mu buzima busanzwe. Y'umwana aba yaragiye mu nda akamara mwamezi 9. Hari ama etape, hari ibintu byinshi biba byaragiye bikurikirana mu nkurikirane, ariko y'umwana agiye kuvuka yegereje neza hari ibintu bigaragara. Mwanuzi avuga ngo haboneka amazi. Abantu bose bahita babyumva, abakuru turabizi. Yamazi aje utuvuga ati umwana agiye kuboneka, duta nta n'ibindi byo kwitegura, wumva umwana agiye kuza. Nyuma yaho hakaza amaraso. Noneho y'amaraso aje ikiba gisigaye ni ukubona ubuzima, ni ukubona umwana. Mwanuzi yarabigerageza akavuga ati twabonye kwizera
uwaje avuga ko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Tubona uwaza avuga ko tugerageza kwitunganya, ariko noneho tugeze kuvuga umwuka wera. Turika cya 61 reka tujyane. Or vous pouvez être justifié sans être sanctifié. Ati washoboraga kuba uri justifié ubeshwaho nuko kwizera ariko udakiranuka. Vous pouvez être sanctifié sans avoir le Saint-Esprit. Ushobora kugenda ugushaka kwiyeza wiyeza ariko utabonye umwuka wera. Mais vous voyez, umvico dushaka mwanuzi wa nimugoroba. Le Saint-Esprit, c'est la présence de la puissance de Christ qui demeure dans l'individu par l'Esprit. Alléluia. Bene data, sinzi nuko ndi kubisoma mu gifara ariko mumve, umwuka wera ni imbaraga za Yesu ziba ziri gukorera mu muntu mu mwuka. Oh, haleluya. Bene data, ngaho tugeze igihe cyo gutaha ubwo twuzuye umwuka wera. Yesu yaravuze ngo muzahabwa imbaraga, umwuka wera nagira gute nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya, niho muzabona aredi. Ntabwo ushobora kuvuga utari wabona umwuka wera. Mu bindi bibwiriza by'umuhanuzi, umuhanuzi ava ngo kuki Yesu atemere Petero, atemere Yohana, atemere intumwa ze kubwiriza, nuko yari babuze ikintu kimwe, bari babuze umwuka wera. Y'umwuka wera je byose birashoboka. Reka tujyane bene data, gika cya 61. Oh, nous voyons que le naturel est le type du spirituel. L'église, ati turabona neza yuko ibi tubona bigaragara biba biri gusobanura iby'umwuka. L'église est donc atteint aujourd'hui sa pleine maturité. Niyo mpamvu tugeze kuri maturité. Twabonye intumwa ya nimugoroba itugarura ku butumwa bwose, twuzura umwuka wera, nta kindi gisigaye. Haleluya. La justification, la sanctification et le baptême du Saint-Esprit. Non, twebwe mugeni wa nimugoroba dufite la justification, dufite kubeshwaho no kwizera, tukagira kwiyeza, ariko noneho tukagira n'umwuka wera uzakadufasha muri ibyo byose. Haleluya. Dukomeze. Mwanuzi, chez moi nous venons juste d'étudier le setage de l'église. Niyo mpamvu nazitinzeho mwanuzi. Ndi kuri kino gika cya 61. Ati chez moi niwe wavugaga yakibwirije muri 63. Ati twize ibihe birindwi by'itorero nabyo basubiyemo muri makeya. Nous avons merveilleusement établi un parallèle. Twagiye tubigereranya tugenda tugaragaza uko bimeze. Nababwiye ngo rwose mukomeze turasenga Imana izaduha uburyo n'umwanya dutangire twigisha Efeso, tujye muri ibi sekuru byose tubibabwire neza. Imana izabidushoboza. Ariko abashobora gusoma ibihe birindwi by'itorero, icyo gitabo kirahari. Abashobora gusubira mu inyigisho umugaragu w'Imana yaduhaye birahari, mubisubiremo. Navuze ngo turaza gusubira mu bihe birindwi by'itorero, ariko umwanya reka twihute. Igika cya 62 turi ku bihe birindwi by'itorero. Umwana amaze kubibibutsa ko yabibigishije. Mwumva uko yavuze, Imana ihamiriza intumwa yayo. Igika cya 62 abandika bajya mwandika bidobika, nimwicara mubisubiremo. Wenda ntibishobora kuba bimwe hose, biterwa n'uwakoresheje, ni warakoresheje message hub, ni warakoresheje voix de Dieu, ni warakoresheje Shekina, ariko biba byegeranye. Igika cya 62. Et à propos, y a-t-il quelqu'un qui a déjà entendu les bandes sur les âges de l'église? Mwumva uko yababashije, mwumve munkurikire. Ati muri mwe nabwiye ko igibwiriza yakibwirije muri 63. Iyi nyigisho yayitanze muri 63, ariko ibihe birindwi yari yabigirije muri 60. Arabaza ngo abantu bari hano bigeze bumva icyo kibwiriza bashyire hejuru. Tekereza ko hano twese twagombye kuvuga ko twacyumvise, kuko umugaragu w'Imana yafashe igihe Imana imumugisha. Umva, à la fin, alors ati muribuka njya kurangiza, j'avais représenté là sur le tableau ces âges et le Père céleste soit que c'est que c'est la vérité. Mwana uzabisubiyemo ndashaka gusubira ngo mumwumve intumwa yari mugoroba. Mwana ati muribuka ko nabibabwirije ngiye nkagerageza gushushanya. Ayagerageze gushushanya kwe, uwe ku giti cye afata marker arashushanya. Ashushanya igisekuru cya mbere,
arabasobanurira, ashushanya icya kabiri arabasobanurira, barakurikira, abandi batangira gushidikanya, biriya bintu uriya muntu ari kubikura he? Nta mashuri yize, ariko murebe ukuntu ari kubicapa, agacapa n'imyaka. Imana imenya ko bari kubyibaza. Mwumva icyo Imana yakoze. Imana yacu ihamiriza umuhanuzi wayo. Mwumva uko yamuhamirije ngo maze kubikora, j'avais représenté là sur le tableau ces âges et le Père céleste c'est que c'est la vérité. Imana iravuga ati ibyo ari kuvuga ni ukuri, ni uri kubimuha. Mwumva icyabaye. Quand j'ai achevé cela au milieu de mes capacités, baruzi kuvuga ati jewe ndangije gushushanya nkurikije uko tubaraga twanjye tungana, mbe sous l'inspiration que Dieu m'a donné. Atariko nimugire nubwo ntambaraga nta mashuri, ariko narindi kubibwirwa n'umwuka wera. Cet ange dit Seigneur que vous voyez sur la photo. Alléluia. Murabiri ya photo hariho ati yarabeberekaga bereka photo ati uriya marayika w'Imana mureba ukoze mu rumburi. Beaucoup ont vu cette photo, n'est-ce pas, cette lumière? Atiriya ngingi mwumva icyo yakoze icyo gihe. Ndagira ngo tujyane niba ari n'abasinzire mwumve intumwa ya nimugoroba. Elle est directement descendue dans la salle devant environ 300-400 personnes. Ati ya ngingi noneho arangije irimanukira. Mwumva icyo yakoze. Elle s'est arrêtée tout droit au mur. Iyo ngingi jya kuri mire ku rukuta. Une lumière comme cela arabagaragaza turumuri nka runo. Mwumva icyo rwakoze. Elle est même dessinée ses âges. Alléluia. Iyo urwo rumuri rufata ibyo yigishije byose. Yari yarabyigishije iminsi 7. Nabwo kandi guhera ku itariki enye kugera kuri 11. Noneho rwa rumuri rubishushanya neza. Alléluia. Icyo gihe nta projecteur zabagaho, ariko projecteur yaraje uwo munsi irabishushanya, babibona nk'uko mubireba, nguko guhamirizwa k'umwuka wera. Mwumve ntabwo yabishushanyije gutya ngo ikureho. Nanjye murabona ko nabishyize hariya sinakuyeho. N'icyo gihe nta projecteur ni kiriya cyuma, nta gihaba batazi n'icyo ari cyo. Ngira ngo nabize kera ntabwo bigeze babona projecteur tuzibonye vuba rwose. Icyo gihe ntazari ziriho. Ngira ngo ntabashoboye kwiga za mbere ya 74 turabafite badubuhamya, ntabwo bigiye kuri projecteur, ariko Imana irayikora ko kanya. Alléluia. Irabizana. Mwumva uko byagenze. Eh bien, il y a déjà assis ici. Nabwati hari abantu bakicaye aha muri 66 qui en sont témoins, babizi neza ko byabaye. Levez la main si c'est vrai. Arabwa ngo ngaho ni bazamura amaboko yabo ko babibonye. Umuhanuzi, la Bible dit c'est si la déposition de 2 ou 3 témoins. Bamaze kuzamura vangwa ho ni mureba abantu barabihamya. Abantu 300 ndetse 400 ntabwo yabaze barayireba iyo ngingira bishushanya. Bene data, kuki abantu bari kunanirwa kwizera bagatangira kwibaza ingingi y'umuriro ubwayo yaramanutse ihamiriza intumwa ya nimugoroba. Reka tujyane. Nous tenions tout à regarder cela. Atabantu twarabirebye. Nous l'avons regardé représenter le premier âge de l'église. Ya ngingi barayireba irazishushanya isekuru cya mbere, le deuxième ishushanya cya kabiri, le troisième, le quatrième, le cinquième, le sixième et le septième. Mwumve ibi tubabwira ibihe 7 by'itorero n'umwuka wera waje arabishushanya. Ntiyabishushanya akoresheje inspiration gusa, ahubwo arabishushanya physique, abantu barabibona. Bene data munyumve. Umuhanuzi il a tenu juste là au mur et a dessiné ces âges de l'église. Umwuka wera wenyine arabishushanya. Mwumva icyo yagaragaje. Montra avec exactitude de la mesure de l'esprit qu'il y avait, et ensuite les ténèbres pour montrer que l'esprit était. Mwumve murebe hariya. Murareba hasi twabonye muri biriya bisekuru 7. Nitugera hariya kuri kiriya gisekuru mwana ahantu hashushanyije nk'uruziga. Muraharuzi hashushanyije nk'uruziga, harimo uruziga rw'umweru, harimo
umwanya munini w'umweru ku gisekuru cya mbere n'umwanya mutoya w'igikara uvuga umwijima. Biriya umwuka wera yabisobanuye neza, agaragaza impamvu hariya ari umucyo, agaragaza n'impamvu hariya ari umwijima. Icya kabiri murabireba ukuntu umwijima wagiye uganza umucyo, umwijima ugenda uganza umucyo, ugenda uganza umucyo, ndetse wajya no mu gisekuru cya nyuma ukabona ko umwijima wabaye mwinshi. Ariko none twumvise ngo nibigera nimugoroba hazaba umucyo. Reka turebe uwo mucyo. Umuhanuzi aravuze ngo niko iyo nkingi y'umuriro yabishushanyije. Il est passé par les âges des ténèbres, puis il est revenu exactement tel que j'avais représenté. Umva nshaka kuvuga cyane uko umuhanuzi Imana yabimweretse muri inspiration mu mwuka, niko yanabigaragaje ibyerekana ku buryo bw'umubiri, abantu barabibona. Ngiyo intumwa ya karindwi cyangwa intumwa ya nyuma. Et nous avons cela des images de cela avec tout bien dessiné accroché au mur, il était tout à fait exact. Ati barabibonye. Cyo nashaka kubabwira niki, nidusoma ibihe birindwi by'itorero, ntabwo ari iby'umuntu, ntabwo byashushanyijwe n'umuntu, ntabwo byahimbwe n'umuntu, ni Imana yabizanye ishatse kubitugezaho. Ikora nk'uko ishatse ikora, inyuza mu muntu, inyuza mu muhanuzi w'igihe cy'imperuka. Ndagira ngo dukomeze. Certainement que l'esprit du Seigneur était satisfait de voir que c'était parfait, car il est revenu et confirmé que c'était correct. Umuhanuzi aravuze ngo umwuka w'Imana abonye ko ibyo ndi gushushanya ari ukuri, yaramanutse neza neza arabihamiriza. Bene data bashiki banjye, iki gituma dushidikanya? Dufite intumwa y'igisekuru cya nyuma, intumwa ya karindwi. Dukomeze. 65. Et nous vivons dans l'âge de l'église de Laodicée. Umuhanuzi aravuze ati none ubu turaza kureba muri Laodicea tugezemo, ese intumwa yaho ninde? L'âge de l'église qui est riche, qui pense qu'elle n'a besoin de rien et ne sait pas qu'elle est nue. Ati turi mu gisekuru kibi, gisekuru cya Laodicea gitekereza ko gikize, nyamara ntabwo kizi ko cyambaye ubusa, kizi ko kitabona. Et ne le sait pas, ntabwo babizi. Murabibona? Et bien toutes ces choses sont des types. Ati ibyo byose bya Laodicea byari type yo kugira ngo byari ikimenyetso kibizabubu. 66 twihuta. Sasore tugezaho twatangiriye. 66 tujyane bene data. Sosore intakino sore ni jour ni nuit. On dirait un jour sombre, mais au tas du soir la lumière paraîtra. Ati byagaragaraga ko ari umunsi wuzuye ikijuju, umunsi wari wakuze utangira kuzamo ikijuju, ariko ugeze nimugoroba haboneka umucyo. Bene data, mw'iki gihe cyacu cyakavuyo k'amadini, cyakavuyo reka ndaza kuhagera, reka nigushyira mu magambo yanjye kuko umuhanuzi yarabivuze. Twihute. 72. Mais constamment un de ce jour je vais prêcher, le Seigneur voulait, dans quelques jours, si le compte à rebours. Alléluia. Sinduko ndi gusobanura le compte à rebours. Reka kira mu Kinyarwanda. Ngo ariko ngo nko muri yo minsi bazava ngo ari kibwiriza nzababwiriza cyitwa le compte à rebours. Et aujourd'hui nous sommes au temps de la fin. Grâce soit à Dieu du Seigneur. Le compte à rebours. Reka njivugeho gatoya. Kubara Imana y'umugisha umugaragu w'Imana, kubara usubira inyuma. Mugaragu ati nzabigisha uburyo umuntu ibyo kubara reka nkomeze ndakiranga amagambo yanjye mwumve compte à rebours. Mucyo mugengereza abani count down. Nukubara uyere usubira inyuma nyine. Mugaragu w'Imana usubira inyuma. Umuhanuzi mw'iki kibwiriza yabisobanuye neza. Bene data munkurikire murebe ukuntu turi ku musozo w'isi. Abantu barimo barivuruguta mu byaha, nyamara turi ku musozo w'isi. Bene data murebe hano uburyo yabigaragaje, nagerageze kubigaragaza. Yafashe bya bisekuru, afata Efes, Smyrne, Pergame, Thyatire, Sardes, Philadelphie, Laodicea. Twabibaze nk'uko bisanzwe. Noneho agiye kuba arasubira inyuma. Umuhanuzi Imana imumugisha. Ubu yo tugeze mu iki gihe urabibona, abatwara imodoka n'abandi bagenda mu modoka. Iyo mugeze kuri feruje, mubona feruje mbere hajyagamo umutuku, undi akajyamo umuhondo, undi akajyamo ubururu tukagenda.
icyatsi kibisi. Ubu byarahindutse, ndetse abashoferi bamwe nanjye ndimo bigihinduka byaratugoraga. Wajya ukabona imibare yikubita ndagenda ryari ukabona 60, 59, 10 bikamanuka bijya hasi. Ati biragenda gute? Ariko mva tumaze kubimenyera. Iyo ugeze muri feruje butwara bimenyereye, ntabwo bahera kuri 1, 2, 3. Muzabikurikire nimugera muri feruje utarabireba za kubireba uyu munsi. Iyo feruje uyigezeho hariya mu masanganzira hari biriya byapa, ntabwo gihera kuri 1, ahubwo gihera hejuru, wenda kigafata 60, kikashyiramo 59, kikamanuka kikagera ku 10, kikagera kuri 4. Iyo kigeze kuri 4 rero cyangwa 2, abashoferi tuba twatangiye kwatsa, buri wese vuvu nta urangahara, n'uwari usinziye yumva ngo bibi yutwaye ntabwo ushobora kurangara muri feruje. Icyo gihe babibwirwa n'iki? Byo byageze muri 2, noneho iyo bigeze muri 1, abamotari baba batangiye kugenda kontarebu. Mwumve rero ku bwacu nababwiye ngo ibigaragara ku isi bibi byinshi gihe. Iyo utwaye reka mvuge cyane ukabona bigeze muri 1, hari umushoferi ukirangaye, ujya ngo uramukangura, turapfuye, nawe akangukira hejuru yatsa agenda, kubera ko byatangiye kugaragaza 1. Mureke mbabwire bene data, turahumye. Umwana arangije arabangwe feze 7, tugiye kubera dusubira inyuma. Simirne turayiyakangahe, mujye munsubiza 6. Pergame turayiyakangahe 5. Tiyatira turayiyakangahe 4. Saride turayiyakangahe 3. Ntacyo bari bakibereye gutyo, ntibiracika. Philadelphia turayiyakangahe 2. Ntacyo umushoferi ashatse yaba ari kuri telefone, ashatse yaba ari kureba niba sentire imeze neza. Merimwe narishyize mu mutuku. Iyo 1 rigezemo umushoferi wese atangira gushyiramo vitesi, uwo ari we yikuyemo. Twebwe turi gukora iki nk'umugeni? Muri 1 niho Laodisi nimugoroba, igisekuru cya nyuma, nta kindi gisigaye, nibyongera guhindura turahinduka, twagiye mu bukwe bw'umwana w'Imana. Haleluya bene data, nta gisigaye, nta gutegereza, ahubwo tugiye kwitahira. Buri wese natangire yigenzure, genzura aho turi. Reba niba imodoka yawe iri kwaka, reba niba moto yawe yaka, kuko igisigaye ni ukugenda, kandi nutagenda barakugonga. Ntabwo twebwe iyo turi muri feruje ntabwo tureba ibyo uri gukora, twirebera feruje gusa. Iyi irangiye mbita natsa, ako nsanze mu nzira ndagonga. Bene data, hagiye kuzamo ubukwe bw'umwana w'intama. Hariya muri kirebe neza, murebe Laodisi, nta kindi kiri hariya. Hirya ya Laodikiya nta kindi cyari. Umuhanuzi aravuga ngo Laodikiya nta nubwo tukirimo, ahubwo turi kuyisoza, hasigaye akanya gato umugeni agataha. Haleluya bene data, mwihangayika, tugiye kwitahira, tugiye kubara, tugenda dutaha. Haleluya. Igika cya 74. Après que le livre a été écrit, sizibaza kubona umwanya, iminota ntakuza kumuntu ariko Imana iradufasha. Après que le livre a été écrit, il est ensuite scellé au dos avec ses sceaux. Personne ne sait qui ils sont. Mwumve ati igitabo gibumbuwe, ati yabwiye ngo wikandika, turabisoma. Mais il est dit, mvuko yamubwiye, au jour où le 7e ange proclamera son message, c'est donc un ange terrestre. Ati ibyo wibyandika, reka dufate ka gatabo nababwiye. Igika cy'ijana 30 ku rupapuro rw'ijana 34. Tujye ku rupapuro rw'ijana 34 kuba gafite, naketse ko benshi bakazanye. Ijana 34, turi ku rupapuro rw'ijana 34. Muri inzira y'ukuri y'ubugingo buzaho ditakanima, nta kindi ikora n'ugukora incamake ya Bibiliya n'ibibwiriza bya William Marion Branham. Iravuga ngo ahubwo mu minsi y'ijwi rya marayika wa 7 ubwo azatangira kuvuza impanda, nibwo ubwiru bw'Imana buzaba busohoye, nguko yabibwiye imbata zayo arizo bahanuzi. Biri mu byahishuwe 17. Mwumve
umuhanuzi William Mario Branham niwe wahishuriwe ubwiru bw'ijambo ry'Imana kuva ku gitabo cya Bibiliya kuva ku gitabo cya mbere cya Bibiliya yera itangiriro kugeza ku gitabo cya nyuma ibyahishuwe. Nimubona undi muntu wahishuriwe ubwo bwiru Imana ikamukonfirima, ntabwo byashoboka nije kuva aho nimubona ntawe mwabona. Imana yabwiraga bamwe mu bahanuzi n'intumwa kamagambo yayo amwahishwe kazahishurwa igihe cy'imperuka nkuko tubisoma muri Bibiliya. Azahishurwa ryari? Mu gihe cy'imperuka. Mubyumve, ndabyumva. Ndi muri Daniel 12:8 kugeza ku 9, ariko ndi gusoma ka gatabo. Ndabyumva ariko sinabimenya. Ndera ko ndabazanye databuja ikizaheruka ibindi muri byo ni ikihe? Vuko yamusubije aransubiza ati igendere Daniel, kuko ayo magambo ahishwe kandi afatanishijwe ikimenyetso kugeza mu gihe cy'imperuka. Turi mu gihe cy'imperuka, ntacyo wabikoraho. Tugeze mu byahishuwe 14, kandi guhinda kurindwi kw'inkuba, ndi gukoresha agatabo, we nukoresha Bibiliya turajyana. Kandi guhinda kurindwi kw'inkuba kumaze kuvuga, nari ngiye kwandika, nuko numva ijwi rivuye mu ijuru rimbwira riti iby'uko guhinda kurindwi kw'inkuba kuvuze ubizigame bibibwiru ntubyandike. Mwumve, ariko mu ijwi rya marayika wa karindwi ubwo bwiru bwose buzaba buhishuwe, ari ubwo mu ijwi ry'intumwa y'umugoroba. Nta yindi ntumwa, niyo ntumwa ya nyuma. Muze gusoma kano gatabo bene data, mufate umwanya mugasome kandi karabafasha. En effet, cet ange-ci descendit du ciel, mais celui-ci était sur la terre. Yarari ku isi. Haleluya. Abanyamadini byarabacanze. Iyo basomye mu byahishuwe bakaba ngo wandikire marayika w'itorero rya Simuruna, bajya gushaka marayika ufite amababa, bakajya gushaka marayika uvuye mu ijuru. Ariko mwumva umuhanuzi yarava ni marayika wo ku isi, twanamumenye tuzi izina rye. Haleluya. Yari Paul mu gisekuru cya mbere, mu gisekuru cya nyuma ni William Mario Branham. Haleluya. Bene data, ntabwo dufite confusion. Abafite confusion n'abatazi umuhanuzi. Mwumve 75. En effet, twahasomye ngo yari ange, ngo en effet, reka njye ku kindi. Mais lorsque le 7e ange aura fini d'apporter son message, sa prophétie du jour, alors le mystère de Dieu sera terminé. Haleluya. Marayika natangira kuvuga uyu nguyu wa nimugoroba, ibyahishwe byose bizahita bishurwa, kandi tuzaba tugize gute? Tuzaba tugiye kwitahira. Haleluya. Mwumve cya 78. Chaque messager a eu son message. Le message est le messager de l'âge. Mugende muvuge, muravuga iki? Mugende muvuge, urasabwa icyo ufite. Buri mwanuzi, buri ntumwa yabaga ifite ubutumwa bw'igisekuru cye. Ntabwo twajya kuvuga ubutumwa bw'igisekuru mfashi Bibiliya gusa. Ndasanga mu butumwa bwa Mose, bw'igihe cya Mose, nsange mu butumwa bw'igihe cya Nowa. Ntabwo ari bwo bwanjye. Ubwanjye n'ubw'igihe cy'umugoroba, igihe cyo gutaha nibigera nimugoroba hazaba umucyo. Bene data, niyo mpamvu dufite uwo mucyo. Iyo tubonye uwo mucyo, buri ntumwa, hari ibyahawe Paulo ku gihe cya Paulo, hari ibyahawe Irene ku gihe cya Irene, hari ibyahawe Martin ku gihe cya Martini, hari igihe cya Kolomba ku gihe cya Kolomba, hari ibya Luteri ku gihe cya Luteri, hari Wesley ku gihe cya Wesley, hari na Laodikia. Dufite umuhanuzi William Mario Branham. Nibwo buhanuzi tugomba kugumamo, niyo nicyo tugomba kuvuga. Aredi kwa genda uvuge ubutumwa bw'intumwa ya nimugoroba. Haleluya. Si tu es convaincu, sois concerné. Niba ubyemera ngaho ari bibi byawe, genda ubivuge, jya mu mihanga yose. Ntabwo tucyongeye gutinya bene data. Aho twatangiye tuvuga ngo fata Bibiliya yawe, ngo nanjye ngo fata iyanjye.
igihe kirageze tugiye kubabwira ubutumwa bw'intumwa ya nyuma nta bwoba tugiye kwitahira. Haleluya. Chaque messager dans son âge a un message. Buri ntumwa mu gihe cyayo ifite ubutumwa bwayo. Haleluya. Umuhanuzi ajya avuga, umugaragu w'Imana yatubwira ngo kota izuba ry'igihe cyawe. Umuntu agasohoka imvura iri kugwa, ngo ariko ejo hari izuba, ukicara ikakunobagura, ati ndi kota izuba. Buri ntumwa n'ubutumwa bwayo n'igihe cyayo. Haleluya. Nibyo tugiye kuvuga. Arrêtez. Genda uvuge. Uravuga iki? Ubutumwa bw'intumwa ya nimugoroba. Ntabwo uvuga ubutumwa bw'intumwa ya mu gitondo bwarangiye. Reka tugende. Et comme toujours, chaque fois qu'un messager vient, c'est toujours un rappel à la parole. Mwumvige intumwa iza ije kutwibutsa ijambo ry'Imana. Bariya ni ikibazo. Abajya nuva mu n'abahanuzi. N'abahanuzi gute? Est-ce qu'il y a un rappel? Ni iki bari kutugaruraho? Ni iki kitavuzwe batubwira? Bene data, reka tujye mu rupapuro rw'ijana 32. Ijana 32, inzira y'ukuri y'ubugingo buzaba riteka n'Imana. Ndashaka ngo tuhagende namwe muze kuhasoma. Mwumve ubutumwa bwiza bw'igihe cy'imperuka. Ubutumwa bw'umugoroba ni iki? Ubutumwa bwiza bw'igihe cy'imperuka bwahawe umuhanuzi William Marion Branham ngo abwigishe abantu bose ku isi yose. Ndimo ndasoma. Ubutumwa bushingiye ku masezerano ari muri Malaki 3. Murabireba hariya, mwumva icyo dusomamo. Dore nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaraza. Mwumva icyabazabazanye. Uwo ni uzasanganya imitima y'abana n'iya base kugira ngo ntazaza kurimbiza isi umuvumo. Ndimo ndasoma ariko ni muri Bibiliya yahatubwiye Malaki 3. Twabasobanuriye ko umuhanuzi Eliya uvuga mu iri sezerano ari William Marion Branham, igice cya 19. William Marion Branham ni usanganya, munyumve neza, ni usanganya imyizerere yacu abana n'iki kubankurikiye n'iy'intumwa ba data mu myizerere nka Petero, Yohana, Yakobo, Paulo n'abandi. Mwumva icyaza gukora. Aza umuhanuzi aravuze hano ngo chaque fois qu'un messager vient, c'est toujours un rappel à la parole. Haleluya. Ntabwo ari ukuza kwitaka. Ntabwo ari ngo ngende intumwa ya Afurika, ngende umuhanuzi wa Afurika. Ufite iki? Nababwiye ko muri Aredi bakoresheje ngo kugenda wiruka ariko nta butumwa ufite. Urirukanga ufite iki? Muze gusoma aka gatabo nabasabye rwose ngo mugasome tugeze mu rugo. Ikajya 82. Et pour chaque cas dans les Écritures, chaque cas. Tujyane neza bene data. Abazi gusoma igifaransa munkurikire n'abandi tujyane. Chaque cas, Dieu utilise toujours un prophète pour appeler cet âge à revenir. Buri gihe cyose Imana ihamagara umuhanuzi kugira ngo ifate icyo gisekuru igishyire ku murongo. Ntabwo ikoresha abantu. Alors, pourquoi ferait-il cela? Kuko Imana ikoresha umuhanuzi buri gihe. C'est parce que la Bible dit. Impamvu kuko Imana ikoresha umuhanuzi. Hajya batubwira ngo nanjye sange, ngo nanjye mbwire. Mwumva impamvu. C'est au prophète que vient la parole de Dieu, la révélateur de la parole. Nta wundi Imana yateganije. Ntabwo turi bujye mu migambi y'Imana. Ni twebwe turi bujye mu mugambi. Twebwe ngiye turi bujye mu migambi wacu. Ubwo turajya mu mugambi wande w'Imana. Nuko yateguye. Ninshaka kuganira n'ubwoko bwanjye, nzahamagara umuhanuzi. Nta kuvuga ngo nanjye zampamagare. Ndayihindura se? Oya, bene data reka twumve.
igika cya 43. Si vous utilisez un groupe d'hommes, vous aurez différentes idées. Mwumva impamvu iyo ukoresheje abantu bamwe bishyize hamwe ugira ibitekerezo binyuranye. Vous voyez chacun des hommes, buri wese aba afite ibye, undi afite ibye. Il n'a jamais eu de prophète majeur sur la terre ou au même moment. Il n'y a qu'un seul à la fois. Iki gisekuru cyacu nimwiyita abahanuzi nagenda agire gute, ariko Imana ntabwo yavuguruza Imana. Imana yaravuze ngo muri buri gisekuru hazaba umuhanuzi umwe. Ni nacyo kintu nababwiye, ndikwavuga ngo bamwe batubwira William Maria Branham yarapfuye. Ni igisekuru cyapfuye se? Twabonye ko igisekuru cyamaraga imyaka 900 ariko bagifite ubutumwa bw'iki bw'intumwa. Nabiberetse neza namwe murabireba hariya. Niyo mpamvu atariho, ariko turi mu icyo gisekuru, uwo mwuka niwo turimo twese. Haleluya. Turaza kubibona neza, umuhanuzi yarabivuze. Ndahageze. Haleluya. Abasoma babanze basome, abandika bandike. Ndashaka iki gikaburi wese agishyiraho akadobo, agishyiraho akantu. Ni igika cya 89. Munyumve bene data, twe guhora tuje abagira. Nababwiye yuko ntabwo ari ikibwiriza, ni inyigisho. Reka twe guhora tujugwa n'imiyaga batubwira William nawe wabo munyereke muri Bibiliya. Yesu wari kumubona mu isezerano rya kera? Nta wari urimo. Avuga ngo nzaba unuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, azitwa igitangaza, umujyanama. Nibimuranga bavuga, ntibavuga izina rye, icyo gisekuru kitaraza. Haleluya. Ntabwo bari kubivuga kuko ntibizwi, ariko bavuze ibibiranga. Mwumve. Par conséquent, quand Dieu envoyait ses prophètes, ces messagers du Nouveau Testament, ati Imana yoherezaga abahanuzi, intumwa zayo. Mwumve. Il s'adressait à un seul homme, et cet homme devait apporter le message. Kuva na kera Imana yakoreshaga umuntu umwe, uwo muntu akajyana ubutumwa. Kuri Mose niko byagenze, ndetse ba Miriyamu baritotomba irasamura, baraza bagwa muri urwo rwobo. Ntabwo wahindura umugambi w'Imana, ntabwo wabihindura. Mwumve. À partir de lui, d'autres allaient partout, apportant quoi? Le même message. Alléluia. Alléluia. Ati Imana ifata umuntu umwe, nidushake tugumana iki gikaguza, ikamuha ubutumwa, abandi bose bakagenda babisubiramo. Kuki dusubiramo? Byari binyoreye gukoresha indi Kinyarwanda. Iki kibwiriza nakibuze mu Kinyarwanda kugira ngo nsubiremo neza, kuko aravuze ngo d'autres allaient partout apportant quoi? Le même message. Bagenda bose kure, hose bakahajya bajyanye iki? Ubutumwa bwa ya ntumwa. Ni nayo mpamvu tudahindura. Wabyibazaga kubera iki bakoresha ibifaransa? Oya, turagira ngo tujyane ubutumwa bwa ya ntumwa. Allez dire quoi? Le message. Quel message? Le message du messager du soir. Genda uvuge iki? Ubutumwa. Ubutumwa bwande bw'intumwa. Intumwa ya ryari? Ya nimugoroba. Intumwa y'igihe cyacu. Haleluya. Aredi. Twabonye mu tuntu dutatu. Yesu ni utanga ubutumwa. Ubwo butumwa bwe abuha intumwa, abuha abahanuzi. Twebwe icyo dukora c'est répéter, subiramo iki cyo kuvuga. Niba ushaka ko, niba uri convaincu, niba nawe wahamirijwe ukaba ushaka guhamya, reba intumwa y'igihe cyawe. Alléluia. Mais il devait y avoir un quartier général. Tubutumwa tujyana bugomba kuba ufite aho buvuye. Dieu a toujours et
ati Imana buri gihe yabaga afite iyo quartier général. Oh, haleluya. Je suis si heureux qu'il en est ce soir. Oh. Ati ndishimye ko n'uyu munsi mfite ubutumwa bw'iyo ntumwa. Eh bien, il ne s'agit pas d'un groupe. Bene data, ntabwo ari abantu bajya gushyira hamwe. Yewe, ngwino hano ugahamagara abantu 10 mugakora groupe mugatangiza idini. Oya. Mais c'est le Saint-Esprit qui est le quartier général. Oh, haleluya. Umwuka wera ni murebe hariya. Biriya bihe byose birindwi mwanuza arabisobanura ubwiye ko tuzabisobanura. Buri tabaza ryagendaga rivoma hariya hasi. Haleluya, murabireba niho ryavomaga. Haleluya, mwumve. Le quartier général, c'est-à-dire le message d'Dieu d'Olaire. Ni ukuvuga ubutumwa bw'Imana mu gihe cy'ubwo butumwa. Ubutumwa dufite intumwa ya nimugoroba. Cya 10. Eh bien, en effet, c'est au prophète que vient toujours la parole. Nta handi, ntabwo ari ubutumwa bwahimbwe n'abantu. Buri gihe dusubiramo ubutumwa bw'umuhanuzi. Niba nta muhanuzi ntacyo uri kuvuga. Niyo mpamvu nababwiye ngo tugeze igihe tugiye kujya tubaza abantu, ariko kutwaye Bibiliya ni ubutumwa bwandujyanye. Nubwo ubuye muhanuzi namubura nakomeze, ariko twebwe dufite umuhanuzi w'igihe cyacu, nta nundi uzaza nibirangira tuzahita twitahira. Alléluia. Si c'est un véritable prophète de la parole, Dieu confirme sa parole par son prophète. Reka tubaze babandi tugende mu misozi tubivuge. Muravuga kuri intumwa ya Afurika, intumwa y'u Rwanda, ariko se Imana yaguhamirije hehe? Inkingi y'umuriro iri hehe? Ese yashushanyije iki? Ese yakoze iki? Azareba hasi. Twebwe rero impamvu turi convaincre, twabonye iriya nkingi ndetse twibyo turi kuvuga none aha, yaraje irabishushanya physiquement, irabishushanya barabibona. Abantu twabonye bangahe? Hagati ya 300 na 400 barabihamya. Twebwe dufite icyo kuvuga, dufite umuhanuzi. Niyo mpamvu turi convaincu, niyo mpamvu duhamirijwe. Alléluia. Remarquez, nous allons à présent évoquer quelques personnages et suivez. Umuhanuzi aravuze ati reka none tugende tubereka, reka tubibereke. Oh, yahereye kuri nde? Noa. Noé était le témoin de Dieu pour le temps de la fin du monde antédiluvien. Antédiluvien narebye ngo yari niwe ntumwa Imana yari yateguye mu gihe cy'umwuzure. Nta wundi yagombaga kuba Noa gusa, undi wari gukora ibyakora. Oh, umuhanuzi ntabwo twabona umwanya, ariko muri Noa mu kibwiriza umuhanuzi yabwirije arche un type de Christ, inguge ikimenyetso cya Kristo. Yaravuze ngo Noa ajya kubaza inguge, ngo Imana yaramubwiye ngo ugende urebe igiti cyitwa goferi. Noneho abantu ngo bajya kumwemera bakavuga ariko twemere ko ibyo ntuvuga ari ukuri. Ariko uriya muntu n'umusazi. Goferi kari hagati, ngo kari hagati korohotse cyane ku buryo ngo muzi papayi mwese nagati wagonda gukushatse ukagira ukushatse. Bashyiraho ubwenge baravuga ariko Noa iyi Imana riba yamutumye kuki itamubwiye sipure kari igiti gikomera, kuki itamubwiye umusave ko ari igiti gikomera, ikamubwira agati goferi umuntu yandatemesha n'icyuma. Ariko Noa aravuga ngo ndiko Imana yambwiye, ndi gukora nkurikije uko Imana yambwiye. Noneho ngo abandi baragiye baravuga ngo ariko Noa ashobora kuba afite reka turebe, ngo baragenda bibariza ubwato bukomeye, babubaza mu biti byabo bukomeye, ariko bwararengewe, inguge ya Noa irazamuka. Noa ngo baramubajije ngo Noa
ntabwo ubona ko inguge yatangiye kwikubita ikubita hirya, none ngo baramubaza ngo Nowa, tubona ko inguge yacu igiye nayo kumera nk'izindi. Arababwira ngo bana banjye nimuceceke, nabikoze neza uko Imana yabimbwiye, ntacyo turi bube. Natwe niba turi mu butumwa bw'umuhanuzi ntacyo tuzaba, batuvuge uko badushaka. Eh bien, et pourtant ils avaient exactement la parole du Seigneur. Yari afite ijambo ry'Imana. Eh bien, Dieu avait parlé. Il ne pouvait pas tolérer le péché. Ainsi, quand les gens sont mis à prêcher, alors Dieu est descendu et Noé a prêché le message d'état de la fée. Moi, nous avons dit, Noah nta kindi yari ari gukora, yari ari kubwiriza ubutumwa bw'igihe cye. Hari yagiye kuza umwijure, nitujya kubwiriza nta mwuzure ugiye kuza, nta mvura igiye kugwa, ntabwo ari igihe cyacu, ahubwo turabwiriza ubutumwa bw'intumwa ya karindwi. Reka twihute. Mose, umuhanuzi aravuga ngo abantu bose batumviye ubwo butumwa bararimbutse. Reka tujyane Mose yari afite ubutumwa, yari agiye gukura abana b'Isirayeli mu Egiputa. N'ubwo butumwa ntabwo aribwo tujya kuvuga, nta Egiputa turimo nonaha, ahubwo ce sont des types. Egiputa yacu nibi turi kurwana nabyo, ariko bene data ntabwo iminota yankundira. Maintenant Moïse a un autre prophète à la fin de l'âge égyptien. Ainsi, donc juste avant leur destruction, Dieu comme toujours a envoyé un prophète avec la parole du Seigneur. Mu gihe cya Mose, Imana ibonye ko igiye kurimbura abanyegiputa, yakoresheje Mose. Ni Mose. Reka ngende. Eh bien, vous voyez là comment vient le message, comment il envoie son message. Imana buri gihe ni gutyo yohereza ubutumwa, ishaka intumwa. Mwumve, Dieu a envoyé ses prophètes avec le message pour le temps de la fête. Ngo Imana yohereje ubwo butumwa, mwumve ikiba nikitaba nonaha ntabwo buzaba ari ubutumwa, ariko kibateye complexe, kibateye ipfunwe, kandi ari ubuhanuzi. Umva, on se moque de lui. Icyambere yahawe ubwo butumwa baramuseka. Niba ataduseka ntabwo bazaba bari gusohoza ubuhanuzi. Ubutumwa bwacu bw'intumwa ni nabwo barabuseka. Umva, on le ridicule, baramusebya, badusebya. Ubutumwa babusebya bingana gute? Ariko ni mwumve. Mais ceux qui criaient le message furent sauvés. Ariko abemeye ubwo butumwa barakijijwe, bararokotse. Niba duseke ntacyo bidutwaye, ariko ubu butumwa niyo nzira Imana yaciye kugira ngo tube umugeni wa Kristo. Et ceux qui ne crient pas sera perdu. Abatabyemeye bararimbutse. No mu iki gihe babwemere barakizwa, ntibabwemere bazarimbuka, ntabwo byahinduka. Eh bien, au temps de Moïse, les croyants furent sauvés et les incroyants périraient. No kubwa Mose niko byagenze, ntabwo babyemeye, ariko twebwe umugeni reka tugume mu butumwa bw'igihe. Et les gens qui riaient et qui se moquaient de lui et qui ne voulaient pas accepter son message périraient avec les autres incroyants. C'est la même chose n'iki gihe. Abantu bamuseka, abantu bamusuzugura, abantu bamusebya, batemeye ubutumwa, abo bose bararimbukanye n'abatizera bose. No mu iki gihe cy'imperuka niko bizagenda. Le messager du soir, ndegeje umusozo. Intumwa ni mugoroba. Nous arrivons maintenant à la fin du temps de la dispensation de l'église. Tugeze hariya ni mugoroba. La dispensation ni biriya bihe birindwi by'itorero. Biriya birindwi by'itorero tubigeze ku musozo, ni kumwana uzatubwira. Tugeze ku musozo wabyo, c'est ce que j'ai lu ce soir. Ati bimwe nasomaga ntimubimenye, agiye kubidusobanurira. Byavuga ngo iki? Au temps du soir, la lumière paraîtra. Nibigera ni mugoroba, tugiye gusoza neza, tugiye kwitahira, hazaza umucyo. Uwo mucyo uzaba uri kumwe n'umwijima mwinshi, uzaba uri kumurikira umugeni, kugira ngo abandi bagume mu mwijima, ariko abashaka kujya mu mucyo twigire mu mucyo, aribwo butumwa bw'igihe cyacu. Bene data, niko bizagenda. Umva umuhanuzi. Pendant longtemps, il a fait sombre. Ati habaye igihe abantu baravangavanga, baduha ubutumwa bupfuye, baduha ubutumwa bw'amadini, bw'abantu bishyize hamwe. Icyo gihe nicyo yise sombre.
impamvu ari sombre ni iki? Murebe ya iriya farashi yanyuma imeze ite? Ifite iriya bara, ntabwo ari umweru, ntabwo ari umukara, ntabwo ari umutuku, ikijuju. Nibyo biribi, niyo confusion, nicyo bita Babylon. Nababwiye ko umuhanuzi yabwira ikibwiza yisemo ngo Apocalypse est livre de symboles. Ibyahishuwe ni igitabo cy'ibimenyetso. Niho bagenda bazana bya bimenyetso utabizi ntabimenye. Ni sombre. Ubu turi hano ntabwo abantu bari kwanga Imana. Icyo bakora ni amadini, bagahimbaza bakaririmba. Reka nkomeze umuhanuzi araza kwagenda akira mu ibyanjye. Kacha 16 kira 16. Que trouve Dieu à sota de la fin. Ati icyo igihe cyarangiye y'Imana irebye ibona iki? Mwumva ikibona. Dieu trouve à sota de la fin. Très exactement ce qu'il a trouvé dans les autres états de la fin, c'est l'incrédulité. Iyo igihe cyageze cyarangiye, niki kikubwira nukutizera. Ubutumwa bw'intumwa bwaje, abantu ntabwo bari bubwizere. Icyo ni ikimenyetso cyuko tugiye kwitahira. Niyo mpamvu iyo tubwiye abantu ntibabyumve, ntitugacika intege, tuzava ikimenyetso cyuko ngiye kwitahira. Haleluya. Ndaza kubabwira ubutumwa bw'intumwa bugamije iki. Ikacyana 35. Considérez encore le dernier âge de l'église. Le Saint-Esprit, Jésus lui-même dit, mvuko Yesu yivugiye, moi Jésus, oni Yesu wabyivugiye, njyewe Yesu, j'ai envoyé mon ange pour attester ces choses. Imana yo nta kindi akora, yohereza umuhanuzi kugira ngo ibyo bintu byose bigaragaze. Iki bitubwira ni iki? Iramukonfirma. Iki bitubwira ni iki? Aguma mu ijambo. Apocalypse chapitre 3 ati mu byashwe gatatu, parla de cet âge si de l'église, ati vuga ku itorero. Jésus renda témoignage de ce qui arrivera dans les derniers jours. Ati Yesu yavuze ibizaba. A dit que l'église deviendrait riche, tiède. Reka babwire bene data, ninde utareba akazuyazi kari mu iki gihe? Mu gihe cya rodo kiravuga ngo ubwo udakonje kandi ntubire, ngiye kugira gute? Ngiye kukuruka. Nicyo kiri ubu. Yaba abantu bari babaye abapagani bikerura, ntibyashoboka ko turi gutaha. Ni ikimenyetso. Yaba bari babaye abakristo, baragerageza kwigira hagati, baragerageza gusanira n'iriya nyamaswa, baragerageza kwisanisha n'iriya farashi. Iriya farashi idafite ibara, nicyo ubaburamo. Mukanya ari gusenga, mukandi mu nzoga, mukanya ari muri kubeshya, mukanya ari nicyo gihe cya Laodikiya. Ntabwo twabibuza kuba, ariko mwumve. Mwumva kandi umuhanuzi yagiyeho ngo écriez pendant que la musique est en train de jouer. Vous voyez? Ati barakonje, ntabyo bavuga, nta butumwa bafite, ariko ka musique kajyaho. Bakakabyina, abajya hejuru, abasirimba. Sibyo biri mu madini bene data. Abazi kumanuka neza, abambaye imyenda ihita bambika ubusa. Umuhanuzi mw'iki kibwiriza ntabwo nabonye umwanya wo kwasoba iminota, yavuze umugore ngo wagiye ajya kuri piano ajya gucuranga, ngo yambaye agakanzu kageraga hano, noneho ngo imyenda ye yo uko ateye kose kuri kugaragara. Ababyina ngo iyo babyinaga bagendaga birebera kwa wa mugore. Arangira baza ngo niko mwababwiriza butumwa ibyo murabitorera, murabireka bikabaho, abantu bakabyina gusho bambaye ubusa. Ati oya, ubwo ubutumwa bw'intumwa ya nimugoroba ni ukutugarura ku butumwa bwa kera, ubutumwa bw'intumwa. Alléluia. Le signal rouge clignotant de sa venue est là. Ati ikimenyetso kiri kugaragaza. Mwana uzavuga amen. Nous sommes à la fin. Amen. So signal rouge clignotant est partout. Ati twageze ku musozo, ikimenyetso cya nyuma kigaragaza cyabaye. Rota est terminé, igihe cyarangiye. Il n'y a plus du temps. Tagiye gisigaye bene data, niba munabireba hariya, wenda tuzagira igihe cyo kubyigisha, ariko burebe hariya kuri kiriya gishushanyo, tagiye gisigaye. La science est arrivée à sa fin. Na science igeze aho byahindaniye. Nari ndi kumva Putin avuga ngo la civilisation va prendre la fin. Ari kuvuga ngo
amajyambere agiye kujya, niba bagumye kubarwanya amajyambere agiye guhabwa iherezo. C'est juste. Ils ont inventé maintenant quelque chose avec lequel ils peuvent faire sauter le monde entier. Atabantu ntabwo tubireba bamaze, umuhanuzi yarabigaragaje, yavuze ngo abarusiya mu kibwiriza yabwirije l'écriture sur le mirail ati bashize kuri kilometero 800 icyuma gishobora kurimbura isi. Hari muri 60 abibwiriza, ubu ngubu icyo cyuma bakigize kinini. Umuhanuzi aravuze rero ngo turi presque à la fin. Chaque appel de l'autre, ils sont à la fin de temps. Ati bihugu bifitanye biri gutinyana. Abumva bakuru murabyumva. Ndi gusoma hari ikintu nabonye. Nukuri bira bihugu nibishobora kurwana ngo birimbura isi, umugenda aracyari hagati. Urebe hano bene data. Igihe cyose telefone yabiri hagati, ntabwo ibi bitabo byakoranaho. Ntibishoboka kugira ngo bikoraneho ndakura mu iyi telefone. Ninyikuramo birahita bisomana. Reka mbabwire urugero dufite bene data. Umugenda aracyitambitse hagati, barimo barahangana, barimo baratukana, ariko umugeni ndi hagati. Ntabwo bashobora kubikora ndazamutse. Haleluya. Tugiye kuzamuka, nituzamuka bya bihugu bye bya Rwanda, ariko ntabwo bizarwana ngo birase cya cyuma tukiri hano ku isi. Ntabwo bishoboka, turacyari hagati. Amahoro isi ifite nuko umugeni gihari. Umugeni nagenda isi izashambagurika, ibyago bizaza. Bene data, mwigira ubwoba, turacyahari. Niba turi umugeni, twebwe turanezerewe, ni twebwe turi kubuza ibyo ngibyo kuba. Nge ntabwo nirwa numva ayo makuru. Kubera iki? Ndabizi ko ngihari. Niba ngihari ntibashobora kurasana kuriya. Irebere wowe wenyine, urugero ni wowe. Ntabwo ari urugero kuva ngo runaka aracyahari. Ngewe ndacyahari kandi ndi umugeni wa Yesu. Alléluia. Ngo chaque appel de l'autre, ils sont à la fin de la dita. Baratinyana. Umwe akavuga bararwana mu magambo gusa, nugutukana nk'abana. Impamvu batabikora niki kandi bafite ubushobozi? Amerika irabishoboye, Uburusiya birabishoboye. Ni gute Uburusiya bukomeye kuri ya bwarwani kwezi? Ntabwo bishoboka. Ninde uhagaze hagati? Ni umugeni wa Yesu. Ariko uwo mugeni agiye kugenda. Uwo mugeni nagenda bizaba birangiye. Mwanya ni mutoya. Nous y sommes, turahari. C'est le temps de la fin. N'igihe cya nyuma. La lumière rouge est là. Elle clignote. Ati byagaragaye. Clignota, c'est ce qu'on avait dit. La venue du Seigneur est proche. Absolument. Écoutez, le message du temps de la fin doit remplir les conditions du temps de la fin. Iki kitubwira ko ari ubwa nyuma. Ubutumwa bwa nyuma bugomba kuba kujuje icyo busabwa. Ni ikihe? Elle appelle à la paix. Elle appelle à la parole originale. Ubutumwa bw'intumwa ya nimugoroba ubibwirwa nuko bukugarura ku butumwa bwa mbere bumwe bw'intumwa. Ngo azaza asanganye imitima y'abana niya base ni bande? Ni intumwa, ni Paulo, ni igihe buzuraga umwuka wera. Babatizaga bate? Mu izina rya Yesu Kristo. Ninde watugaruyeho? Babandi biyita abahanuzi. Ninde ugarura ku mubatizo w'ukuri? Dufata icyo ngicyo gusa. Uwo muntu uzagarura ibyo ngibyo akavuga ngo ntabwo abagore babwiriza, ninde? Ahubwo barabashyiraho kugira ngo bakunde bibonere amafaranga. Kubera iki? Bibagiwe ko intumwa ya nyuma nuko tugarura ku butumwa bw'intumwa ya mbere. Haleluya. Bariya aratuzana tuzane ku butumwa bwa Paulo, ubutumwa bw'umwuka wera. Haleluya. Dieu a promis dans sa parole. Imana yarabivuze. Malaki wa 4 dit quelque cela arrivera. Ramener la foi des enfants à celle des pères. Il a promis cela et nous vivons dans ce jour-là. Imana yarabisohanuye. Nzabohereza umuhanuzi